U Rwanda dukomeje guhangana n'icyorezo cya Marburg, ni virusi yagaragaye hano mu gihugu cyacu mu minsi ishize, ariko turi guhangana nayo kandi hari umusaruro biri kugenda bitanga, nubwo ari virusi ifite ubukana bwinshi yadutwariye ubuzima bw'abantu, ariko dushobora kuyihagarika ku buryo ntawongera kuducika. Hari imiti yagiye itangwa, hari n'indi izagenda iza, nubwo iyi virusi izwi ko itagira umuti uzwi n'urukingo byagenwe, ariko hari ibiri mu bushakashatsi kandi natwe tubona ko byafasha mu kuvura abarwaye ku buryo bakira vuba. Ni virusi rero mu by'ukuri ishobora kwinjira mu mubiri w'umuntu igihe uhuye n'amaraso, ukoze ku maraso y'urwaye cyangwa se n'andi matembabuzi. Bishobora kuba ari amacandwe, bishobora kuba ari ibirutsi, bishobora kuba ari ibyuya, bishobora kuba ari n'umwanda uturuka mu mubiri umuntu akaba yawukoraho. Niyo mpamvu dufite abakora kwa muganga benshi bahuye nayo, cyane cyane ahavurirwa indembe. Iyo virusi iyo igeze mu mubiri irihuta cyane, nacyo kigaragaza ubukana bwayo. Ibimenyetso biyiranga ni bitatu by'ingenzi. Icya mbere ni ukugira umuriro mwinshi, icya kabiri ni ukubabara umutwe cyane, icya gatatu ni ukubabara imitsi mu ngingo ugacika intege cyane, ndetse hakaza n'ibyo gucibwamo urwungano ngogozi ukaba waruka, ndetse bikaba byajya no ku bindi byiciro, ariko ibyo ni byo by'ingenzi. Dore rero bimwe mu byo wakora kugira ngo wirinde iki cyorezo cya Marburg. Icya mbere ni ukumenya ko ugomba kwirinda kujya ahantu hari abantu benshi, cyane cyane abashobora kuba bafite n'ibyo bimenyetso navuze. Ni ukumenya ko niba ufite ibyo bimenyetso ntabwo ukwiriye kujya ahari abandi, ahubwo ukwiriye kwitabaza inzego z'ubuzima, guhamagara wa murongo 114 kugira ngo bagufashe. Ikindi ugomba kwibuka umuco w'isuku, gukaraba kenshi, cyane cyane igihe wakoze ahantu cyangwa wasuhuzanyije. Dushobora no gukoresha umuti wica udukoko uzwi nka sanitizer, ukaba wafata umuti buri gihe uko ubona bikwiriye, ugahanagura ukoza intoki zawe, nabyo byagufasha. Kenshi ibi bishobora kuturinda twese icyorezo cya Marburg. Dukomeze dufatanye twirinde iki cyorezo cya Marburg, tuzatsinda.